Mahatma Gandhi yagize ati "Buri kiteka twirinda ubumenyi budahwitse. Ikintu cyose kitugumisha cyangwa kitujyana kure y'ukuri n'ubumenyi budahwitse." Martin Luther Jr. King yagize ati "Nta kintu mu isi giteye ubwoba cyane nk'ubujiji butagizwemo uruhare n'ubujiji nkana." George Bernard Shaw ati "Mwirinde ubumenyi budahwitse, ni bubi cyane kurusha ubujiji." Niba uri mushya, kanda subscribe ku YouTube channel yacu Menya TV, ugume ku ruhande rukungura ubwenge buri munsi. Ntiwibagirwe gusangiza abandi iyi video no gukanda kuri like. Reka tuvuge cyane twibanda kuri uyu muhanga George Bernard Shaw. Nubwo uyu mugabo yakoze byinshi bikomeye mu mpera z'ikinyejana cya 19, inyandiko ze ndetse n'ubuvanganzo bwe bufite byinshi bwerekana muri iki kinyejana cya 21. Ibi tugiye kuvugaho ni bike cyane kandi biroroheje cyane tugereranije n'inyandiko ze zikomeye cyane zigoye kuba wasobanukirwa neza. Gusa kandi turagerageza gukoresha uburyo bworoheje n'ingero zoroheje kugira ngo ube wasobanukirwa. Kugira ngo tubashe kubyumva neza, reka tubanze twumve uburyo bune bw'ingenzi abantu bamenyeramo ko hari ibintu bazi. Uburyo bwa mbere, kumenya ibyo uzi. Aha ni ibintu uzi kandi ukabuzi neza kubizi. Urugero, u Rwanda ni igihugu kiri ku mugabane wa Afurika. Aha nta gushidikanyaho na busa, kuko ufite ingingo nyinshi za nyazo zibishimangira. Hari n'amakarita menshi y'ibihugu abihamya. Uburyo bwa kabiri, kumenya ibyo utazi. Aha ni ibintu utazi kandi ukabuzi neza kutabizi. Ni ukumenya neza ko ubumenyi ufite hari aho bugarukira kandi ugahora witeguye kwiga ibintu bishya no guhora ugenzura ibyo wumva ko uzi neza ugendeye ku byo usanzwe uzi. Kuko nawe uzi neza ko hari ibyo uzi bishaje, uhita umenya ko hariho byinshi utazi. Nk'urugero, uzi neza ko ku ikarita ya Afurika hariho ibindi bihugu bitandukanye n'u Rwanda. Ntibivuze ko ibyo bihugu bizi neza nk'uko uzi u Rwanda kubera kubyumva mu makuru. Iki gihe wamenya neza ko hari ibintu byinshi cyane utazi kuri ibyo bihugu kandi byakugirira akamaro. Uburyo bwa gatatu, kutamenya ibyo utazi. Ibi ni ibintu utazi kandi ukaba utazi ko utabizi. Ubu ni ubuzima bwacu bwa buri munsi, aho hari ibintu byinshi tuba tutazi ko tutazi, bityo bigatuma tubaho ubuzima uko tubwitekerereje. Urugero, ubusanzwe isi izenguruka izuba kuko isi ari ntoya. Izuba ndetse n'umubumbe wa Jupiter bizenguruka icyitwa barycenter. Abantu benshi ntibazi uko batazi ko izuba rifite icyo byizengurutsaho. Mu magambo ye ya nyuma, Sir Isaac Newton, umwe mu bahanga batambutse kuri iyi si w'ibihe byose, yavuze yenda gupfa kuri tariki 31 z'ukwa gatatu 1927, yagize ati "Ntago nzi uko ngaragara ku batuye isi, ariko ku bwanjye ndumva ubuzima bwanjye bwose narabaye nk'umwana muto ukinira ku mucanga w'imbere y'inyanja nini cyane, nshaka akabuye keza kurusha ayandi. Nyamara imbere yanjye hari inyanja y'ukuri nini cyane ntigeze menya." Uburyo bwa kane, kutamenya ibyo uzi. Aha ni ibintu twumva ko tuzi nyamara tukaba tutabizi cyangwa nta n'icyo tubiziho. Ibi ni byo Bernard Shaw yavugaga muri ririya jambo ubwo yagaragazaga ubumenyi budahwitse, false knowledge. Abantu bakunze kubijyamo impaka cyane bavuga ko ubumenyi budahwitse ari ukwisubiramo, ko mu gihe budahwitse butaba bukira ubumenyi. Ariko icyo si cyo dushaka kuvugaho muri aka kanya. Ibyo George Bernard Shaw ashaka kwerekana ahangaha ni ibintu dutekereza ko tuzi neza mu gihe ntacyo tubiziho. Urabizi ko mu binyejana byinshi bya kera abantu bari bazi ko izuba rizenguruka isi, kandi ko no mu kinyejana cya 20 abantu bari bazi ko udusebe two mu gifu duterwa na stress aho kuba bakteri. Hari abanyarwanda benshi bazi ko ibicurane biterwa n'ubukonje, ko iyo ugiye mu bukonje urwara ibicurane cyangwa woza amazi y'imvura. Hari n'ibindi byinshi. Ibyo rero nibyo Bernard Shaw yise ubumenyi budahwitse. Reka tubifate mu mpamvu eshatu zitanzwemo ingero zisembuye kugira tubashe kubyumva neza. Impamvu ya mbere, iyo umuntu ari injiji akamenya ko ariyo, aba afunguye amarembo yo kuba yashaka ubwo bumenyi azi ko abura muri we. Kwemera ubujiji ni umuryango ufungura gushaka ubumenyi. Nta kimwaro kiba kirimo kuba wamenya ko uri injiji cyangwa se wakitwa injiji, ahubwo ikimwaro kiba iyo ushatse gukomeza kuguma muri ubwo bujiji kandi hari uburyo bwaguha kwagura ubumenyi. Ubwo rero ufite ubumenyi budahwitse we ntamenya ko ari injiji, ibyo atazi abazi kabizi neza. Impamvu ya kabiri, ubumenyi budahwitse butuma twitwara nk'aho ibitari ukuri ari ukuri kuzuye. Urugero,
Mahora agiye kuva Kigali ajya Musanze. Mahora aratekereza ko mu modoka afitemo essence yuzuye, mu gihe essence iri hafi yo gushiramo. Mwizerwa nk'inshuti ye bagiye kujyana, ahisemo kumubwira ko agomba kubanza kureba niba essence irimo. Ariko Mahoro ibyo atekereza birahagije. Ntakeneye kureba niba koko imodoka ifite essence ihagije. Gusa we yizeye adashidikanya ko essence ihagije. Nuko yakije imodoka baragiye. Ubumenyi budahwitse buteza ibibazo byinshi. Yaba mu buvuzi, mu mibanire, mu myizerere, mu mibereho rusange n'ahandi henshi. Warren Buffett yavuze ko imvano z'ibibazo byinshi bituruka mu kutamenya neza icyo uri gukora. Impamvu ya gatatu, ubumenyi budahwitse kenshi bugendana n'ubwiyemezi no kwishyira hejuru. Iyo umuntu azi ko ari injiji, afite byinshi yemera ko atazi, nibwo atangira gushakashaka icyo yakora kugira ngo ave muri ubwo bujiji. Ariko iyo nzi nabi ibintu, narangiza nkaba nishyizemo ko ari ukuri, mba nakinze imiryango yose yo kuba nabona ubumenyi bw'ukuri. Bikamera nka kurya ububwira umuntu ukuri, nuko agahitamo kutakumva, akaba yakubwira ati: ibyo byose umbwira nubwo byaba ari ukuri, ntacyo byahindura ku byo ntekereza muri njye. Cyangwa se, umugabo uhinduye ibyo atekereza, nta mugabo w'umurimo. Hari igihe umuntu aba akwiye kugira icyizere cyuzuye, akaba adakeneye ibitekerezo by'abandi. Urugero, Mahoro iyo aba yarebye ko imodoka ye yuzuye sanse, agasoma bakamwereka ko yuzuye, birahagije ko atarakeneye kwita ku gitekerezo cya Mwizerwa yari amuhaye cyo kureba niba imodoka ifite sanse ihagije. Ariko niba ari umuswa bihagije, uburyo yumva ko ari umuhanga bimuhagije adakeneye kumva iby'abandi bantu bavuze, Mahoro azatwara imodoka mu bumenyi budahwitse. Ibi bishobora kuba byamuviramo ibibazo mu muhanda. Urumva neza ko nk'uko Bernard Shaw yabivuze, ubumenyi budahwitse ni bubi cyane kurusha ubujiji. Ese ni ngombwa ko tumenya ubujiji bwacu? Duha igitekerezo muri comments. Ntibagiwe kandi gukanda kuri like no gusangiza abandi iyi video. Ese waba uzi ingano y'isanzure? Waba uzi ko hashobora kuba hari ubundi buzima ku yindi mibumbe? Reba indi video twabakoreye ivuga ku kubaho kwa aliens mu yindi mibumbe. Niba uri mushya kuri YouTube channel yacu Menya TV, kanda subscribe, ugume ku ruhande, rukungura ubwenge buri munsi.